yabashoje mbifuriza nikaze inshuti bakunze bamakuru yiteganyagihe kuri uyu munsi tujye kurebera hamwe iteganyagihe ryo ku munsi weje ku itariki ya 18 ukwezi kugushyingo umwaka wa 2023 turareba uko uyu munsi wiriwe turebe iteganyagihe ryo ku munsi wejo ndetse n'iminsi itanu iri imbere uhereye kuri uyu munsi kugeza kwa kabiri w'icyumweru gitaha. Kuri uyu munsi rero masaha mu gitondo twaramukanye ibicu bikeya mu bice byose by'igihugu n'umuyaga wahuwa guturuka mu bice by'iburasirazuba werekera mu burengerazuba. Naho ku masaha y'igicamunsi ibicu byagiye byiyongera ndetse bitanga n'imvura hamwe na hamwe mu gihugu cyane nko mu bice by'intara y'iburengerazuba ndetse n'intara y'amajyaruguru. Umunsi w'ejo rero biteganyijwe yuko mu ntara y'amajyepfo bazagira imvura ku masaha ya mu gitondo mu turere twose tugize iyo ntara. Intara y'Iburengerazuba nayo biteganyijwe yuko bazaba bafite imvura n'ubushyuhe bwo hasi buzaburi hagati ya degre Celsius 12 ndetse na degre Celsius 17. Akarere ka Nyabihu niko karere kazaba gakonje ugereranyije n'utundi turere mu gihugu kazapimirwamo ubushyuhe bwa degre Celsius 12. Intara y'Amajyaruguru nayo mu turere twose tugize iyo ntara biteganyijwe yuko tuzagira imvura ku masaha ya mu gitondo ubushyuhe buzaburi hagati ya degre Celsius 13 ndetse na degre Celsius 14. Intara y'Iburasirazuba nayo ku masaha ya mu gitondo biteganyijwe yuko tuzagira imvura mu turere twose tugize iyo ntara ubushyuhe bwo hasi buzaburi hagati ya degre Celsius 16 ndetse na degre Celsius 17. Umujyi wa Kigali naho biteganyijwe yuko ku masaha ya mu gitondo tuzagira imvura mu turere twose tugize umujyi wa Kigali ubushyuhe bwo hasi buri ku gipimo cya degre Celsius 17. Naho ku masaha y'icamunsi biteganyijwe yuko mu ntara y'amajyepfo tuzakomeza kugira ibihe by'imvura ubushyuhe bwo hejuru buzaburi hagati ya degre Celsius 26 ndetse na degre Celsius 25. Intara y'Iburengerazuba nayo biteganyijwe yuko tuzakomeza kugira imvura ku masaha y'igicamunsi n'ubushyuhe bwo hejuru buri hagati ya degre Celsius 21 ndetse na degre Celsius 26. Akarere ka Rusizi ndetse n'akarere ka Rubavu nitwo turere tuzaba dushyushye muri iyo ntara tuzapimirwa mu bushyuhe bwa degre Celsius 26. Intara y'Amajyaruguru nayo biteganyijwe yuko tuzakomeza kugira imvura ku masaha y'igicamunsi ubushyuhe bwo hejuru buzaburi hagati ya degre Celsius 21 ndetse na degre Celsius 23. Mu ntara y'Iburengerazuba naho ku masaha y'igicamunsi tuzakomeza kugira imvura ubushyuhe buzaburi hagati ya degre Celsius 23 ndetse na degre Celsius 27. Umujyi wa Kigali naho ku masaha y'igicamunsi biteganyijwe yuko tuzagira imvura n'ubushyuhe bwo hejuru bwa degre Celsius 26. Mbabwire yuko ku munsi w'ejo akarere kazaba gashyushye kurusha utundi, ari akarere ka Nyagatare kazapimirwamo ubushyuhe bwa degre Celsius 27. Naho mu minsi itanu iri imbere uhereye kuri uyu munsi kugeza kuwa kabiri w'icyumweru gitaha biteganyijwe yuko tuzakomeza kugira ibihe by'imvura mu gihugu cyacu ndetse no mu karere u Rwanda ruherereyemo. Byumvikane yuko rero muri iyi minsi itanu iri imbere tukiri mu bihe by'imvura no gufata ingamba zijyanye n'ibyo bihe. Naho ku munsi w'ejo biteganyijwe yuko izuba rizarasa mu gitondo isaha 11:35 rikarenga ku gicamunsi ku isaha ya saa 11:56 z'umugoroba. Mwakoze gukurikira amakuru y'iteganyagihe, naho ubutaha mukomeze kugira ibihe byiza.